Muraho murakoma amashyo, gira amata n'abo kuyanywa. Ikaze ku mateka nyarwanda. Njye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuzi. Umugani wa Joyeje Baneti. Kera hariho umwana w'ikizeze akitwa Joyeje Baneti. Umunsi umwe nyina amwohereza kumugurira inshinge ku isoko. Umwana aragenda, amaze kuzigura agaruka zipfumbase mu gipfunsi. Ageze mu nzira abona inyoni yafashwe n'umushibuka iruhande rw'ikirundo cy'ibyatsi byumye. Ariyamira ati: "Yo, mbega inyoni nziza, mbega inyoni nziza, kereka nyifashe." Agira za nshinge zishinga muri bya byatsi, yanga ko zimubuza gukoresha amaboko yombi. Amaze gufata ya nyoni agaruka gushaka inshinge muri bya byatsi, atazibuzega arashaka arashaka arashaka, aho mugabo abona rumwe, izindi arazibura. Bigeze aho nkaho yagatashye, aribwira ati: "Mama ndamuzi, arantonganya ndetse aranankubita, reka nshire ubute nzishake sinamukira." Rero nawe ngo yungutse ubwenge, ashinga ku byatsi abiha inkongi ngo aze gushaka inshinge mu ivu. Mbese ubwo ari kuzibona? Erega ntiyari ikizeze, yari akabije. Nuko amaze guheba ataha yifashe mapfubyi. Nyina yumvise uko byagenze ararakara, niko kumubwira ati: "Wacyo ntazi we, imifungo ibiri y'inshinge niyo wagombye gushinga mu kirundo cy'ibyatsi, wakabaye wazitungaga ku kuboko kw'ishati. Dore ndajya kuntyariza iyi suka cyangwa nayo giti." George isuka arayibatura, agenda yishimye kuko nyina atamukubise. Aho muzi uko yabigenje bamaze kuyimutyariza? Umusa w'isuka yawushinze mu kuboko kw'ishati irashishimuka. Nyina amukubise amaso n'ishati yacitse, atera hejuru ati: "Wanjijiwe, wabona ngo urapfubura umwambaro wawe, wabe watwaraga iyo suka ku rutugu. Cyoro njya gucyura ingurube iri hepfo hariya mu njumbure." George agenda ubwo abonye ingurube yibuka ibitutsi bya nyina, niko kwiterera ku rutugu. Ya ngurube igira ugutwi kwa Baneti irakuha. Noneho nyina amubonye induru ayivaho ati: "Yo bo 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 bo, wagipfu, ingurube yarinze kuguca ugutwi ureba iki? Wabaye waza guyikurura inyuma yawe, ntacyo uzimara none udahebye. Cyoro njya kwa Veronika gutira inkono yo guteka inyama." George Baneti yiruka ubwo no kwa Veronika mu gacyamo. Amaze gushyikira inkono ashumika umugozi mu mukondo, agenda yikurura inyuma ye, hogi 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 hogi. Igikona nacyo kiramuhema kigenda cyenda kumuca ibitsi inzira yose. Ageze mu irembo nyina amukubise amazi ati: "Shyuu, George we, nibakureke, uri inka mu zindi, nanjye nguri inka, ashwe nayo ntigejejeho. Nkuye y'amaso sinzasubira ku kwakura, ejo ntaziruka ku gasozi kubera wowe." Nyamara nta mubyeyi ucika ku mwana we. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo ubyaye ishyano araryonsa. Bwagiye kwira, nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, ni wowe mfite wenyine, wowe nkunda, ntukabazwe n'uko ngutuka, mba ngira ngo uce akenge nk'abandi bantu. None rero dore ngiye kugura umunyu n'urusenda byo gushyira muri izi nyama kugira ngo zize kuryoha, usigare uncaniriye ndatebuka. Nubona inkono igiye gukama ntaraza, wongeremo utuzi dukeya, uramenya ntushyiremo amazi menshi ataza kubishya umufu." Nyina amaze kugera rero arasigara ku nkono, aho utagira umuriro ucucagira amazi make muri ya nkono. Bigeze aho agira inyota, nuko ajya kunywa divayi. Idebe rya divayi ryiteretse ku gisanduku hamwe n'andi, rifungurirwa mu ndiba uruhande rumwe. Amaze gufungura ngo anywe, yumva umurango uratunguwe, haguruka bwangu yibagirwa gusiga afunze rya debe, ajya gucurira amazi mabisi muri za nyama. Yose kunywa divayi asanga yashiriye hasi, atera hejuru ati: "He baba we, none mama aranyica." Aratekereza ati: "Ibyiza ni ukubihisha." Nuko akurengera ku mufuka w'ifu anyangiza mu kiziba cya ya divayi. Nk'uko yarariraga amagi mwikanze irakokose. Baneti yumvise ayibwirana umujinya ati: "Ceceka wacyo ntazi we, wandondogoze, uramenye utaza kubibwira mama." Bakibivuga ahitera bigeza umujugujugu w'umuhoro. Ayigesa akajosi iracuranguka. Abonye ayishe arataka ati: "Ye baba we, noneho amagi azarerwa nande? Reka njye kuyararira mu kigwi cyayo." Nuko Baneti ajya kubunda hejuru y'amagi. Nyina arashyira araza: "Jori, Jori, Jori, ndi hano, munikiriye amagi kuko nishe ya nkoko." "Wishe ya nkoko? Wayihoye iki?" "Yashaka kundega ko nangije ifu." "Wangije ifu ute?" "Nayisutse mu kiziba cya divayi nari namaze kumena." "Wamenye divayi yose yari mu idebe? Mbega igihugu cya Nyantango! Mana y'ijuru, noneho tugiye kuzamena dute? Dusigaye heru heru, dusigaranye amaso yo kurira gusa, dupfuye rubi, rumwe rw'imbwa zitungwa no kugondoza rubanda no kuyoboza amacuti." Nuko nyamugore arasohoka arira ahetse amaboko. Bije banitamwe mu nyuma bwari bumaze guhumana, umuntu yajya ku rundi akabaza gushishoza. Wa mubyeyi abonye ko umuhungu bamukurikiye aramukomera ati: "Uraguhe Joriji we, pfa gusiga ushitse urugi wacyo ntazi we." Nuko Baneti arakinyirana n'imuhira, agira rwa rugi arushikanuza ku muryango, aruterera ku mutwe, akurikiranye. Undi asubije amaso inyuma abona Joriji Baneti n'urugi ku mutwe, arumirwa ati: "Iri shyano ndarikira nte? Wakizezewe, ninde ukubwiye gushikanuzaho urugi? None se si wowe umbwiye ngo ndushike? Sinari nkubwiye ngo urukururireho gusa kugira ngo nibura dusige twegetse ku muryango? Nuko rero numvise nabi, none se mbigire nte? Cyu, ni ishyano rimwe ribi ritagira gihanura." Nuko Joriji na nyina barakomeza baragenda. Hashize umwanya bumva amajwi y'abantu imbere yabo. Nyamugore rwabo baramutaha. Nuko abwira umuhungu we ati: "Turashize, reka twurire igiti, abumva ni aba nijoro." Hashize umwanya Joriji abwira nyina ati: "Mawe, ndakubwi ndumva ashaka ku kandi sinshobora kwihangana. Ikomeza wacyuragiwe batatwica, sinabishobora kandi sinagerageje kwihangana kera gake, uruhago rurenda guturika, biraba uko byakabaye." Agize ngo ararekura, inkari zose ziboneza mu nkono y'ibisambo. Naho bya bindi, ego gaho rero imvura yagwa, irahise uno mwanya, ahari yari intonyanga, ntacyo bitwaye, ariko kivuye mu ijuru kikagwa mu nkono kiba ari cyiza. Ibisambo ntibyabyitaho, gikomeza kubarura amafaranga, dore ko ari nacyo cyari kibibabaje ngo hatagira ikizimba ibindi mu migabane. Joriji amaze akanya yongera kongorera nyina ati: "Urugi rurandemereye, ibinya bimaze kuza mu mitsi, ndumva rwenda kuncika." Nyina aramutwama ati: "Rukomeza wakivumewe, batatugirira nabi." Urugi rumanuka hejuru no hagati y'ibyo bisambo ngo pi! Umutima ubihukamo, bikwira imishwaro, byiruka amasigamana, kibona amaguru, kibona amaguru, bigenda bitarura inyuma. Bimwe biti: "Twakurikiwe." Ibindi biti: "Ijuru rigiye kutugwira." Joriji na nyina babonye byirutse bamanuka, ubwo batangira kubaragura bya bifaranga, buzuza imifuka, ibindi babitonda ku rugi, bafatanya kurwikorera, basubira imuhira bishimye. Ewe, ntawabura akamaro. Sinjye wayarahayera umugani wa Joriji Baneti na nyina. Urakoze cyane kuba udukurikira, waduterenga mu bitugu usangiza abandi ibiganiro. Nanone waduterera igikumwe hasi kuri subscribe, kuzajya no kuri like. Bye bye, naho utaha.